Oya, oya, ntabwo wabyumva, ntabwo wabyumva. Oya, noneho umupeti, sibyo? Anyura classe, urabona ziriya gwede z'ukuntu ateye. Noneho umwarimu yaba ari Gwede kwigisha, zabizi, Aya, umwarimu yaba ari kwigisha, akabona umuntu agaruka yakanditse n'ikaramu. Ase teacher ari kwandika ibintu Oya, bimeze. noneho ukuntu teacher ni iki n'iki, Oya, ujya kubona ukuntu aramurebye. Oya, nawe yakotoye, yabonye ibintu yanditse kubera kurangara uriya mukobwa. N'abarimu bagira ibintu Abarimu bagira irari rya danger. Ase man, nifitiye ikibazo, ukuntu ndeba ukuntu ubwo turi kuganira ikibazo, man. Uvuze iby'ikibazo, unyibutsa ikibazo mfite. Ngira. Mfite ikibazo kimwe gikomeye cyane. Kimeze ute se? Man, wangurije amafaranga. Ufite igicucu, nshaka kukuguza amafaranga. Nguze amafaranga? Ngiye guhindura inshuti. Nguze amafaranga? Umwana wo mu bakene rwose wapi. Yo gukora iki se, bro? Ngiyi impamvu ushaka amafaranga, urumva ni ikibazo cyumvikana, cyihutirwa cyane, ndetse umuntu wese nakibwira yahita avuga ati: "Kino kibazo rwose kirababaje, kirababaje, man." Ikibazo cyawe se ni ikihe, man? Ubu se ndire, man? Nemereye umubebe ngo ndaza kumugurira. Umubebe? Wumva ko umukobwa nyine. Umukobwa indaya? Man, Indaya? icyo kibazo ntabwo kibabaje? Wumve ko no mu mufuka nta n'urutoboye rumwe mfite, ntaheruka no kujya ku kiyedesha. Nicyo kibi wajyaga kwiyemera. Oya, Ushaka man. gutwara umubebe? Ntacyo Gutwara umfashije. ingo, Nyine gutwara umubebe? ntacyo umfashije. Oya, banza usubize, washaka gutwara umubebe? Ngiye kugenda ntekera umutwe papa, ndabizi neza ninjije nimubwira ngo nari nikoreye physique, ndasitara nikubita kuri shimira amenyo. Ntago Kiriya azi. Gisaza cyawe kireba nk'imbwa zirya amahene, umbwiye ko kiri buyaguhe. Nize bimeze bite, bimeze bite? Ko numva uri guhumura ibintu ra, nta kintu uri guhumura? Bimeze neza se? Ko nashaka ahantu tujyana se, man, si kutari kuvuga neza? Bimeze bite, boy? Man, ubaye ikiragisa, ntabwo ukivuga. Nimugoroba ntabwo twavuganye uri muzima ra, uzi kuvuga? Sha, indwara irandura se? Sha, ubwo nyine uranongoye, ntabwo nari nzi ko iyo ndwara rwose ifata gutya. Ese ko kuba utabashye byagufashe nimugoroba? Ubu ntabwo ukiri igito ngo useka ngo He tried it. Ubucuti bwawe ndabubonye, nta n'isoni. Zana njya kuri kujugunyira, zana njya kuri kujugunyira. Ryanduye, ryanduye. Oya, reba harangije ujugunye. 阿你领导买奶。你个我就打，做买啥哈里上。在一个老板带，老么带到做老板讲呀，不按照那讲，哦，讲是什么？嘿，嘿和什么讲？讲一生和一样讲。哎， Igishinwa cyakomera bati. Papa, usigaye uzi Igishinwa? Ndakizi, mwana wawe. Yewe, ntabyo narinzi. Ugira ngo se ni nkawe shaho no kwiga Icyongereza byakunaniye? Reka da, ubu nari narategereje kuzagutungura ngo nanjye wumve mvuga Igihinde. Reka reka. Ndabizi, ahantu hari Igishinwa haba hari n'Igihinde. Kanze nkwereke, mpite nkwereke ko na minerval uma itaba yapfuye ubu. Waba uri umuhungu muzima rero. Iki si Igihinde? Ye. Ngo Hyderabad. Ko nakumvishe muri filime, ko nakumvishe muri filime. He tried it. Reka mvuge nyine, njye gusoma ibyanditse, sibyo? Aho nuko utaje amasaha atageze kwanza uranjijisha nkanjye. Nyine nari nikoreye chimie, nsitara kuri physique, ubwo nyine biologie bibigendeyemo. Nyine ibyo bikoresho uko ari bitatu banciye amafaranga 8000 byo kuyigura. None se chimie ni iki, biologie ni iki, physique ni iki? Nyine chimie ni ikintu duhanaguza ku kibaho, nicyo nari nikoreye. Biologie nyine ni ikintu bajya guta muri mondisi buri gitondo. Noneho chimie nyine ni ikindi kintu gisa nk'ikindi kintu nyine cy'ikintu kimeze ukuntu. None ayo makosa yose ukayakorera umunsi umwe, ukayakorera amasaha amwe, ukayakorera umunota umwe, nkande wowe? Papa, ku izina ry'Imana ntabwo ari uburangare bwabaye. Ni uburangare bwande noneho se? Ni ubwanjye? Nyine. Ariko sha, kuki ukomeza kunesha umutwe sha? Nyine. Niko narakubyaye, warambyaye? Weho nyine, weho warambyaye. Ubushize wakoze iki ku ishuri? Bamfashe nyine naryamanye na Sandra. Waryamanye nawe? Wari wananiwe kuryamana n'ihene kubyibura banayibage tumenye ko bakubaza. Urinda uvuga ihene we kuryamana na mama hari umuntu ubigucyurira. Niko sha. Mvuze ngo ibyo bintu uzabisubiramo? Wabisubiramo? Ntabwo wabisubiramo. Okay, iki gihano ngiye kuguha sasa rero. Papa, naribye reka njye kuyizanira. Bareze wagiye kuyizana. Imbesire y'umwana ngiye byagereze menye nanze. Zanye inkoni akira rwose nkubita. Iyi ni inkoni ni iki? Ni umweyo ni ibiki? Papa, iyi nkoni niyo utayireba uko bari kuyigukubita. Okay, reka nze nyizanire. Ndaje nyizanire. Reka nze kukuzanira indi pa. Reka nkuzanire basi ikibando. Ndabizi ni nko guhura ibishyimbo. Bareze waryamye hasi. Hasi vuba. Papa, byo wigize wa mbesire. Iyi ni nyoko yarananiye nawe ushaka kunanira wo. Papa, wenda cyagushoboye sha. Ryama hasi wowe. Musumari se nibe kinyoko. Ari umusumari. Ryama hasi. Gerayo. We. Narakubyaye warambyaye. Warambyaye. Muhamagare mwarimu wawe abisobanure neza ko ari kwirukanye. Muhamagare. Mwarimu. Muhamagare ni wagutumye. Oya ushaka wanamwihora ariko niwe wayana. Oya reka nze muhamagare noneho ansobanurire buryo ki atuma umwana amafaranga ngo nuko yamenye ibyo bibiology n'ibishimi n'ibiki. Niko ibyo nge bifashe. Oya umaze kunanira nawe mbasire. Kamuhamagare. Muhamagara. Mbasire y'umwana gusa. Hey! Meze bite? Ni sawa? Nyaruka nsanga iwanjye nkubwire kantu gato cyane urahita usubirayo nta kibazo. Wari ufite coaching nta kibazo rwose hagere nyaruka. Mbesire y'umwana wowe urananirana uruhinja. Uyu mwana siko wamwica wowe. Oya yashaka gapfa umwana utumva umwana nyabaki. Umwana niyo yaba atumva gute ntabwo wamurambika hasi gutya. Wabuzwa n'iki se kumurika ariko tuba twarabibyariye. Ariko dutanga uburere bwiza ntabwo twica abana gutya. None se gute umwana yifata akamenagura ibintu ku ishuri? Ngo yamenye none se yamenye ibiki? Gute umwana yifata akaza akambwira ngo yamenye physique. Yamenye? Yarangiza kongezaho ngo nashime. Yarangiza kongezaho niba ari biology niba ari ikinumba. Uwo mwana aratananiriye nyine. Koko umva muvyeyi. Uyu mwana natwe yaratunaniye. Ariko mu by'ukuri biology ntabwo bayimena. Ngo wagize mubyeyi nyumva. Biology ni isomo twiga nk'ayandi masomo. Iyo shimi ni isomo twiga n'ibitabo tuba tubifite. Muri rusange urumva ko n'abafite ibintu by'ubuyanganyanga. Sibyo? Umwana mwiza pe, ni umwana mwiza. Ni umwana mwiza. Imbesire itinyuka ikamena. Oya siko umuvana. Urugo nyine nuko tutajya tumusaba umufuka w'umucanga. Wenda ngawushyira hariya n'umufuka wa sima. Ariko nyine umwana nawe yaratunaniye. Uyu mwana ni mwiza. Humura rwose umwana ni mwiza. Ni mwiza. Ndagusaba imbabazi kino kintu ntabwo wongera kugihugu. Oya papa ari kunkoraho kuno arasigara nkubita. Nase mubyeyi kino wowe bakigukubita. Oya nta kibazo kijyanire urebe ko nongera kumukubita. Wamwica nuko. Oya kijyanire pe. Ariko nuko ntuzongere kumukora. Oya pe ntabwo nta makosa yagabanye pe. Nta kibazo. Ni ukuri pe. Ntabwo wongera kunkubita unsaba imbabazi urakoze. Ugira ngo se namukubita? Oya. Ntabwo namukubita. Ndagukubitwa n'inkuba we. Iyo mwarimu atinyuka akaza hano akanyita ikigoryi. Ntabwo akanyita imbesire hejuru yawe. Ntabwo nongera kunkubita. Ntabwo nongera kugukubita. Ntabwo nongera kugukubita rwose mwana wanjye. Uri umwana witonda. Bangegera ndarara neye indinda.